Kigali ndahari cyane indirimbo nshya iheruka muri 2017 igisingizo hanyuma indiraza nko mu byumweru kimwe n'igice cyangwa bibiri uyu munsi u Rwanda n'umushyitsi w'icyubahiro muri Facebook kandi insanganyamatsiko y'uyu mwaka ni ukwibuka memoire no kugira na avenir na hazaza igisingizo rero ni indirimbo ivuga u Rwanda nk'umubyeyi naumvaga nta indi ndirimbo ibiranye na gahunda usibye iriya ivuga ubwiza bw'u Rwanda aho mvuga ibyifuzo nifuriza abana barwo guhora baseka batera imbere bagakomera nyuma y'amateka twanyuzemo ifilme yitwa La Miséricorde de la Jungle cyangwa Mercy of the Jungle ya Joel Karekezi nakinyemo rero Je suis désolé non n'avons pas Descendez vélo. Icyo nayikumbiye cyane nubwo ivuga nkora no ku muziki ya filme noneho ikerekana struggle z'abasirikare zirenze kurwana gusa zerekana ubundi izindi ntambara barwana nazo usibye n'iz'amasasu gusa ubumuntu aba dukunda gusa nk'aho bibagirwaho gato ko arasigaye gutanga nyine ntambara n'iki ariko biradi ibyo filme yerekana yerekana uburyo naho babanyeho hariho nkaho nka scene imwe mu basirikare yavuga ati ikintu kimbabaza ikimugura cyane nuko iyo muri icyo gihe cyo kurwanya ntago byoroshye kumenya gutandukanya umubisha nundi mugenzi gusa wigendera impano zo zirahari ariko wenda ikibura akenshi ni ubushobozi ariko hari abantu bo muri RDB numvise bari kugenda bashakisha uburyo bafashamo hari icyizere